Tugeze mu mwanya mwiza rero w'ijambo ry'Imana nuko tubimenyereye. Ni umwanya mwiza, ni umwanya w'igiciro, ni umwanya dukunda kubera ko tuba twabanye n'Imana mu materaniro. Twavuze ibiri ku mitima yacu, tubwira Imana kandi n'Imana yumva. Uyu mwanya rero ni uwo kugira ngo natwe dutege amatwi twumve icyo Imana itubwira. Imana ishimwe rero kuri uyu munsi mwiza, umunsi w'abapapa. Ni umunsi mwiza, Father's Day. Ni umunsi twishimira kuko Imana yarakoze kubarema no kubagira abapapa no kubaha imiryango muhagarariye, n'uburyo Imana ibashoboza kubikora neza nk'uko bamwe mwabivuze. Imana rero ibaha umugisha. Imana ibaha umugisha, Imana ibagire neza. Abapapa turabubaha, turabakunda. Imana igikomeza ibashyigikire mu nshingano ziba zitoroshye mufite. Imana yari yampaye ijambo ryo kuvuga kuri uyu munsi, ariko mbere yo kurivugaho reka tubanze dusenge. Mana, turagushimye kuri uyu munsi mwiza waduteguriye. Uyu ni umunsi w'umugisha, ni umunsi wo kwishimiramo. Ni umunsi tuba twaje imbere yawe Mwami kugira ngo tukubwire ibiri ku mitima yacu, tuzamure amashimwe, tuguhe ibyifuzo. Mana, tugutaramire. Rero tuba tugeze mu mwanya mwiza wo kumva natwe icyo tubwira. Uyu ni umwanya ukomeye wo kumva ijambo ryawe Mana. Ngiye watoranyije rero ngubere igikoresho, ntabari njye ahubwo icyubahiro cyose kibi cyawe Mana. Reka rero ijambo ryawe rigiriye icyo ritwigisha, buri wese agire icyo atoramo, buri wese ijambo ryawe rimuteze intambwe, ijambo ryawe ritwungure kubera ko ijambo ryawe ni ukuri. Urakoze rero, ngaho bana natwe tugutega amatwi, tukumve kandi tukumvire icyubahiro kibi cyawe igihe cyose, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Natekereje rero kuri uyu munsi w'abapapa, ijambo nababwira mwebwe muri mu iteraniro ndetse n'abazakurikira ubutumwa kuri Kwizera Yesu TV, iri jambo kugira ngo ritwungure. Kubera ko yari ari umunsi w'abapapa, nashatse kuvuga nyine ku mupapa umwe wo muri Bibiliya wagerageje guhagarara neza mu nshingano za kibyeyi kandi akabikora neza, kandi Imana nayo ikamutangira ubuhamya. Turamuzi cyane muri Bibiliya, ariko reka tusome uburyo yakoraga inshingano za kibyeyi. Turasoma muri Yobu igice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu. Niho tugiye gusoma, niho inyigisho z'uyu munsi ziri. Ntabwo turi buvuge byinshi cyane, ntabwo ndi bubarambire, mwihangane, ndagerageza kunyarutsa. Kandi igikuru ni uko mwumva ijambo ry'Imana, mukumva ibyanditsemo. Burya naho ubusobanuro butaba bwinshi, ariko ijambo ry'Imana riba rije kugira ngo turitege amatwi twumve icyo Imana ishaka kutubwira. Yobu igice cya mbere, umurongo wa mbere kugeza ku wa gatanu, umutwe w'amagambo aranditse ngo uburyo Yobu yari akomeye ari n'umukiranutsi. Mu gihugu cya Usi hari umuntu witwaga Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye, wubahaga Imana akirinda ibibi. Nuko abyara abahungu barindwi n'abakobwa batatu, kandi yari atunze intama ibihumbi birindwi n'ingamiya ibihumbi bitatu n'amapfizi igihumbi yo guhinga n'indogobe z'ingore 500 n'abagaragu benshi cyane. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose b'iburasirazuba, kandi abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo umwe umwe mu
bamwihanirije bagatumira na bashiki babo batatu ngo baze basangire nabo. Nuko iminsi y'ibirori byabo yarangira, Yobu akabatumira ngo abeze, akabyuka kare mu gitondo agatamba ibitambo byoswa bihwanye n'umubare wabo, kuko Yobu yavugaga ati, ahari abahungu banjye bakoze icyaha bahemukira Imana mu mitima yabo. Uko niko Yobu yajyaga agenza iteka ryose. Amena. Iri ni ijambo ry'Imana ryiza ritweretse umugabo witwa Yobu. Yobu turamuzi n'ibyamubayeho, ariko mbere y'uko bimubaho Imana ubwayo yamutangiye ubuhamya. Ubwayo kubera kwireba mu mitima. Imana ireba mu mitima, ikareba imigenzereze y'abantu, ikareba imitekerereze y'abantu, ikareba ibikorwa by'abantu, ikareba uko abantu bibwira. Imana byose ibibona. Imana rero yitegereza Yobu, ibona n'umukiranutsi muri byose. Imutangira ubuhamya. Imutangiye ubuhamya, shitani ararakara. Shitani ni umugome. Shitani ni umwanzi w'ibyiza. Shitani ararakara, aramusaba. Ibyo yamukoreye murabizi. Aho ntabwo turi buhinjire cyane, ntabwo ariyo gahunda y'uyu munsi. Gahunda y'uyu munsi ni ukwerekana Yobu, Yobu nk'umupapa w'abana icumi, abahungu barindwi n'abakobwa batatu. N'ubutunzi bwinshi cyane yari afite. Ni ukuvuga ngo Yobu yari umukozi, Yobu yahagaze mu nshingano, Yobu yari umutunzi, kugira ngo umuryango we utazagira icyo ukena, kugira ngo abana be batazasabiriza. Yobu yakoze byose by'umupapa. Afite ibintu byinshi. Ngo yari umukire kuruta abantu bose baho ngaho yaratuye iburasirazuba. Ariko igishimishije kuruta ibindi byose nuko yari umukiranutsi. Icyo ni nacyo Imana yamukundiye cyane. Ntabwo Imana yamukundiye ko atunze ibya mirenge, oya. Ntabwo Imana yamukundiye ko ari umukire, oya. Ko afite ingamiya, indogobe, imikumbi, abana. Ntabwo ari cyo Imana yamukundiye. Imana yamukundiye ko yakiranukaga akirinda ikibi. Aho niho Imana yamukundiye cyane. Yari umukiranutsi, muri ubwo butunzi yari afite, yari azimo gufata ibyo atambira Imana, ibyo atura Imana. Yari azi Imana, Yobu yari azi Imana. Imana ikamureba ikamushima. Uburyo akora, akorana umwete, akorera umuryango, akabivangamo no gukiranuka no kwirinda ikibi. Aha tumve cyane, aha tuhatega amatwi. Akirinda ikibi, agakiranuka muri byose, akamenya icyo Imana ishaka, akamenya gukoresha ubutunzi bwe neza, akorera umuryango we cyane cyane. Aho hantu Imana ikabireba ikabyitegereza, uburyo akora neza, uburyo yitanga, uburyo ahahira abo yabyaye, uburyo akunda umufasha we, uburyo akora byose akiranuka, uburyo yubahiriza ijambo ry'Imana. Sinshidikanya yafashaga n'abakene kuko azi neza ko Imana ibikunda. Imana itugirire neza. Imana iranyurwa mutangira ubuhamya kwakiranuka. Kwakiranuka akirinda ikibi. Hari ikintu yakoraga cyiza cyane, ariho naho ngira ngo hari isomo ry'uyu munsi niho rishingiye. Yarebereraga umuryango we, ngo yari afite abahungu barindwi bakajya ngo bategura ibirori, buri wese iwe, buri wese iwe. Bagatumirana, bagatumirana bashiki babo. Urumva bari bakiri bato, bafite amaraso ashyushye, bashaka kwinezeza. Ise yarabibonaga, bashaka kwinezeza, kwibera muri ambiance.
yaranze se numukire afite byose ntakibahangayikishije ntacyo babuze bararya barambara barakize safite imitungo bo rero bakibonera muri ambiance bakumva baragomba kwishimisha se yarabavunikiye yarakoze ntacyo babaye nta bushakashaka kundi nta kwirwanaho kundi ibitekerezo byabo ntabwo byakuze cyane kubera ko bakuriye mu gikire n'abatesi barumva icyabarambiyanse nuko babyumvaga bakumva ko se yarakoze yakoze mu mwanya wabo yabashakiye ubuzima bwiza yashatse imibereho yabandikiye izina bo bakumva icyo bagomba gukora ari ukwinezeza nuko babyumvaga ngo bagatumirana mu birori mu mazu yabo n'abashiki babo ngo bagatumira inshuti zabo bakanezerwa iyo rero nk'umunyabwenge iyo nk'umuntu wakiranukaga iyo ngo babaga bakoze ibyo bwarataga mu gitondo akabatumira ngo kugira ngo abeze aho hantu harakomeye akabahumanura akabeza akabatambira ibitambo byoswa ku Uwiteka kugira ngo abababarire akabasengera akabahumanura ikintu gikomeye cyane nabarakarire ntarwane nabo ntabatuke ntakubite ntavuga ati mbase nibyo nabahaye byose ahubwo akamenya ko inshingano ari ukubasengera no kubeza no kwinginga Imana mana bababarire n'abana bakosa akabatakambira inshingano nziza y'umubyeyi hari icyo bitwigisha bene data babyeyi ku mpande zombi bapapa bamama hari icyo bitwigisha gusengera abana bacu kubahuza imbere y'Imana kubashinganisha ngo akabatambira ibitambo byoswa ujye ufata ituro ugatura Imana ku bw'abana bawe Imana itubabarire hari ikinyo ukorera Imana ku bw'umuryango wawe ese ujya witanga nawe ugatanga umubiri wawe mu buryo bwo gukorera Imana ukabikorera umuryango wawe aha dusobanukirwe cyane iyo wungu akabatumira akabeza akabatangira ibitambo ku Uwiteka agasaba Imana hari baba bakosheje nta nubwo babaga babimubwiye nta nubwo babaga bamubwiye ko bacumuye woya ntabwo bamwaturiraga gusaba nk'umubyeyi mu nshingano ze yumva ko ikintu agomba kugikora ndabazi n'abana ndabazi reka ninginga Imana reka ntambe ibitambo ku bwabo Imana idufashe Yobu rero yari umupapa mwiza akamenya inshingano akazihagararamo agakora cyane urumva impamvu abana bahoraga muri ambiance yari yarabasevingiye nta kibazo bari bafite nta nzara kwayo ntayo hari ibyo kurya hari ibyo kunywa hari amazu abana bari baratese muri iyo miteto yo bakavuga ati ntacyo babuze ariko hari umwanya ngomba guhagararamo nkabashinganisha imbere y'Imana nkabeza nkabereka Imana nkagira ibyo ntanga ku bwabo nkagira ibyo nigomwa ku bwabo n'icyo gihe akagitanga cyo kubegeranya ese papa mama ujya wegeranya abana ukaganira nabo ukabasengera ukababwira ijambo ry'Imana ese ujya utanga amaturo ku bwabo ese ukoresha imbaraga zawe zose kugira ngo babeho neza abana bayo bari babayeho neza yari afite umutungo kandi ku mbaraga ze Imana itwigishe yarakoraga mu muryango umererwe neza ahangaha bitubere isomo abana akabasengera akabeza ngo yabikoraga iteka
iteka igihe cyose abana baga mu minezero mu minsi mikuru bateranye nkuko babatumiye inshuti zabo urubyiruko hirya no hino bari mu minezero yo kwinezeza akabimenya akahita bahamagara ntabwo byamucagaho ntabwo yabyirengagizaga ntabwo yabarakariraga ntabwo yateraga iyo oya ntugaterere iyo ntukavuge ngo bakunaniye ntukabajugunye oya tamba ibitambo ku bwawo senga ku bwabo bahugure bateranye begeranye imana idufashe mu papa mwiza yobu intangarugero imana irabishima imutangira ubuhamya mbonye umuntu ukiranuka akirinda ikibi yobu yirindaga ikibi uhantu nahakunze cyane kwirinda ikibi kwirinda kugendera mu bigare by'ababi migambi mibi oya Yobu yirindaga ikibi agakora ibihesha abandi amahoro agakora ibyo Imana ishaka agakora ibyo Imana ishima nuko yari ameze kandi Imana ikabikunda bene data Imana ibahe umugisha iri ni ijambo Imana itugezejeho kuri uyu munsi w'abapapa ni ijambo rikomeye kandi mu by'ukuri ritweretse umupapa wabihagazemo neza Imana ikamwishimira Satani yageze uwo musabiriza murabizi amukora ibyamfura mecyoza ariko ntiyigera yihakana Imana Imana nyuma iramushumbusha iramukubira kubera ko yaramukunze Imana ibahe umugisha rero bene data iri jambo ritwubake tumenye icyo gukora tumenye aho guhagarara cyane cyane twirinde ikibi kandi tureberere imiryango yacu tuyireberere abana bacu tujye tubasengera tujye dukora byose ngo babeho neza Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryiza tubwiye no kuri yo yabaye intangarugero abo umubyeyi mwiza hagarara mu nshingano ashaka igitunga umuryango n'ukuri kandi areberera abana be akajya batambira ibitambo akabeza kubera ko atarizeye gukiranuka kwabo warakoze rero kubwayo bu kubera ko mutangiye ubuhamya uvuga ko akiranuka kanga ibibi kandi n'ukuri wabanye nawe mu rugamba yarwanye rw'ubuzima ntabwo rwari rworoshye ariko ntiwamutereranye nawe bihagaramo neza ntiyakana izina ryawe Mana warakoze kumushoboza kuko atubera icyitegererezo atubera igishi ikomeye cyane ni nayo mpamvu natwe rero mu gihe nk'iki dusaba imbaraga zo kunesha ikibi dusaba imbaraga zo guhagarara mu nshingano tugakora ibishimwa nawe urakoze Mana ya mahoro ngaho icyubahiro cyose n'ikibi cyawe byose tubizajya mu izina rya Yesu amen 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 Yesu niwe shuti yawe.